Bivuze ngo niyo ndi kuvuga uba wumva ndi kumuka ngo. Exact. Sibyo, sinzi impamvu, nyamara nkomeza kukubona iruhande rwanjye, urukundo n'urukumbuzi bikambana byinshi. Oya se kandi, chéri. Ni impamo da, ndagasumba uko ndeshya. Ubu se wowe ntiwibona? Wapi, mba mbona uri kwikinisha. Wikinishije bya kanka. Ariko chéri, kubera ibintu wumbwiriza uko rimwe njya mbona nzaguhanya. Bwa kabiri se kandi? Baramuguhaye se? Yego, wowe ntubyemera se? Ibiki? Kukivuka nyine wese baguhanyuka. Ariko man, imbwa ziragwira. Zikanagwiza n'inshuti. Ushatse kuvuga ngo? Ko nawe uri imbwakazi nyine. Bivuze ngo niyo ndi kuvuga uba wumva ndi kumuka ngo. Exact, sibye ko wabuze agahome kazo, naho ubundi. Nari kuba ameze nk'iyo ndi kubona uruhande rwanjye. Uvuze ngo? Ako gaforomu uvuga navuze ko mbona wowe gafite. Cyaza umunyasekunda. Kandi n'umusinzi arasinda akaregwaho. Nanone urukundo ni impumyi. Ahubwo mba mbona ari n'igipfamatwi. Gute ubwo? Kuko siniyumvisha ukuntu akundanye nawe ndimwe, haba harabuze undi muntu umbwira ati uriya mukunzi wawe ni mubi. Babivuga bahereye se ko nabo banyifuza? Sawa gikundiro, wenda ndakeka ko babimbwira kuko ariko amatwi yanjye yazibye simbyumve. Gusa ushatse kumvikanisha iki? Zabaze sinjya nkundana n'ibigoryi.